kwirukanka cyane fresh. Yego. Ikibazo rero ubu ngubu ko bari buze kuvuga abantu wenda badukurikiye bati uyu nguyu uri kuyimukorera gutya yihindagura gutya nawe abifitemo uruhare, wowe ufitemo uruhare bino bintu. Okay, nje nta ruhare mbifitemo kuko aba ari akazi kacu nyine. Umuntu abakora bisanzwe tu. Yes, reka mbasuhuze cyane abakunzi mwese ba Favgas TV nize komeze fresh. Igihe nitwa Junior umusore wanjye utaje ubinigozi muhambira ikindi kuba kumushwe si muhweza gaca. Merry Christmas to you. Umwaka mushya muhire kuri mwese ndetse na Noheli nziza ndabizi ko yabaryoheye cyane. Rero tumeze fresh twese hano kuri Favgas TV, reka dushimira abantu ruvuga ngo ibintu twe twiyemeje byo kurangiza uyu mwaka dufite 100 subscribers cyese abadukurikira. Bintu twabigezeho biri no kurenga ubu ngubu urabona ko ibintu bimeze fresh cyane, kabashimire ngiye no kubahereza video ibashimira cyane nateguye. Ariko uyu munsi inkuru abantu bampaye ndavuze ngo ntago nayirarana ntayibagejejeho. Mumeze mutaho muri hirya no ku isi, umuntu muturi mideni rya subscribe yikandeho ukabyarawe n'ubundi ikandeho tuve mideni nibyo byiza cyane. Gero nitwa Junior nyine sinjye muri mpambira nkuko nari mbivuze. Turi kumwe n'umudamu hano umusirimu umeze fresh cyane. Mudamu ufite ibibazo amagara avuga ati Junior bino bintu ngomba kubikugezaho nkawe kubwira cyane ko mubizi ko ibimodoka ni ibintu byorohejera. Hari akantu mbaje kubereka kwanza ikiganiro mbere yuko gitangira. Turi mu garage turimo du kamera imodoka bibye umuntu uwo bibye n'uyu mugore wicaye hano, sibizi nawe umugore cyangwa ari umukobwa, ariko tugiye kubanza tumuvugishe kwanza. Muraho neza. Amakuru ntago ari meza. Twande kwanza banze wibwira abantu. Nitwa Uwineza Diane. Mfite imyaka 32. Uri umugore uri umukobwa? Ndi umumama. Rero twari tumaze kwereka abantu ibibereye mu garage. Urimo uvuga uti umuntu wanjye gutya na gutya nuko twagashyize imbere wenda tubizanye nyuma bino, ariko banza usobanure bundi byakugendeke biti. Naguze imodoka nshaka umushoferi wo kuyihanga ajya yintwarira mverise. Tuvugana ko azajya mverise 20 ku munsi. Umushoferi dukorana ukwezi kwa mbere, ukwezi kwa kabiri, ukwezi kwa gatatu tangira kugenda ndiganya, ndi kugenda ndamubura. Noneho bigezaho ukwezi kwa kane ndamubura burundu, ukwezi kwa gatanu ndamubura burundu. Amezi amaze kuba amezi 6. Mwaya 6 na 3 yonyine namubonyemo, anda 3 naramubuze. Ntago nziyo yagiye na GPS yari mu modoka nayo ntago nkibasha kuyikontrola ngo nyibone, narayibuze. Uretse gato imodoka ni yawe wowe ni wowe nyirayo? Imodoka ni yanjye ni ngewe nyirayo. Komeza uruvuze uti na GPS nuko. Ubwo rero nkaba narinje kwitabaza umuganga ngo ndebe ko yamfasha mbashe kugarura imodoka yanjye pe, kuko ndababaye mfite agahinda. Imodoka narayibuze, amfashije yamubufasha imodoka yanjye nkayibona. Okay, ubwa mbere tubanza tukwihanganisha, ariko imodoka yawe wenda ni ubuhe bwoko se watubwira plaque n'ibiki kugira ngo umuntu abimenye neza fresh? Imodoka yanjye ni ubwoko bwa Picnic. Watubwira kuri plaque yayo nyuma yo ubundi nukuvuga ngo wowe ntago ari wowe wayitwaraga, wari wayihaye umuntu? Nari nayihaye umushoferi Rutamisiye Jean Claude. Yego. Naramubuze ubu nago nza ahantu aherereye. Yaguhaga ngahe wenda? Twari twavuganye ko azajya mverese 20 ku munsi. Yego. None ikibazo ni iki rero? Naramubuze, naburanye nawe ukwezi kwa mbere twarakoranye neza ari kumverisa, ukwa kabiri ari kumverisa, ukwa gatatu atangira kugenda ndiganya, ngenda mubura amezi 4 ukwezi kwa kane. Ngenda ndamubura gucyo burundu, none amezi 6 amaze gushira. Ntago ubu ngubu ntago nza ahantu imodoka iherereye. Naramubuze.
So ubwo rero abantu mudukurikiye uyu mudamu aravuga ati yewe ndi gusoza umwaka nabi niguriye ikinyabiziga cyanjye fresh ngira ngo kijye kimpereza umusaruro ndangije umuntu mpaye ikinyabiziga akajya agira gutya akanteka imitwe ntanyishyura ati imodoka narayibuze akibara kuvuga iyo story y'imodoka twaravuze tuti nka 5 reka tuhagere tujye gukurikirana iyo nkuru turi kumwe n'abagabo babiri hakurya hangaha ntabwo mbizi ko ari abagabo ariko nuko mbona ari igitsina gabo nyine tu so rero nibo twe tuje kureba uyu mudamu niho ari avuga ati mbere yo kujya mu bavuzi ba gakondo kujya kubaza bino bintu tangaza amakuru mwe muhari kugira ngo ibintu bice mu mucyo muraho neza amakuru yanyu ni amahoro rwose babita bande rero njye nitwa mutabazi mbangukira rwa muhizi rwiza bwa mukasa ni amazina uniswe n'umusaza dore ngo uyu ni umusaza wanjye nawe ngo yarahari ahubwo ndi kugira ngo kubera ko ari we wampaye ubushobozi hari nawe ibi byose ahubwo mubwira uwo wegera inyuma gatoya ukuremo izo nkweto wegera inyuma gatoya reka tubanze dusuhuze n'umusaza ariko muraho muze muraho neza amakuru meza ni meza witwa nde rero banyita mu cyembe bwiza bwa mukasa ko mufite amazina agoranye twagusanze hano rero ndetse n'umuhungu wawe hano ku ruhande ko mucanye muratetse ntabwo dutetse ahubwo uri kubona ari umuriro w'ubutetsi ntabwo ari umuriro w'ubutetsi kuko nta biryo biriho ahubwo ugomba kubibazaho neza witonze ntabwo ari umuriro utavanga tongera kuvuga ngo guteka uri hano mu gicumbi cyacu kuko nta byo guteka birimo hano ibi bikoresho bihari n'ibyo gufasha abantu bafite ibibazo waba ufite ikibazo cy'amarozi waba wibwe numva ko n'uwo mu mama atuganye ari kuvuga ko yibwe ahubwo ndumva ari cyo kintu twakagombye kugeraho tukamufasha kubona ikinyabiziga cyiwe umudamu ati rwose mu nyaranje mu njyana ahantu hafatika ushobora kugira gutya ubwo ngiye ku giti cyanjye ndamutungukanye ni 5 guys abantu barabizi rwose ntago turi ba Messi ariko turagerageza tukaranja umuntu y'ubushobozi tubufite mada ntiwagezeho igomba kubera ndabizi neza ko bari bumfashe bigakunda imodoka yanjye nkayibona ngaho tanga icyifuzo ubwo ngewe ubwo mbivuyemo uretse kuba gusa mikoro iri buhagume ndetse na kamera za 5 guys imodoka yanjye ikagaruka nkabona uriya mushoferi wantwariye imodoka ikangarukira bayitwaye igihe kingana gute bayitwaye ni amezi 6 mutagira umushoferi mubuze yari umushoferi wawe biri aho ngaho nk'uko umuntu aba afite imodoka hari agashaka umushoferi niko byari bimeze kuvanga ikintu ushaka ni ukongera gusubiza imodoka yawe cyangwa ushaka ko n'umushoferi tumuguhanira bikagaragara twamuhaye n'igihano nk'umuntu wibye tuyo umuntu yibye tumuha igihano waroze tumuha igihano abajura n'umuntu wagize nabi umuntu wese wagize nabi tumuha igihano tukagaragaza n'ibyo bintu yibye twe tubigaragaza ku karubanda ntabwo ari ibintu byo kunyura hirya cyangwa kunyura hino tukubwire ngo uzategereze ejo cyangwa ejo bundi ni ibintu biba bigiye guhita bikorwa ako kanya waba wihishe waba wagiye hanze y'igihugu waba uri mu Rwanda waba uri muhehe ahantu hose wajya ugomba kugaragaza ko hano dufite imbaraga dufite n'inzo kuri kuzibona umuntu wagutwariye imodoka rwose wazanye amafaranga yo gusuzuma ngo tumushike tumenye ahantu ari amafaranga ko nari nyafite kuri telefone ntabwo ari menshi ku buryo twe umuntu iyo yageze hano ntabwo bigombera amafaranga yo kuri telefone umuntu utanga amafaranga kuri telefone ni umuntu uri nko mu gihugu cya kure cyangwa umuntu utashoboye kuba yagera hano bamwe dufasha online tukagufasha utari bugufi ariko wo kuva waje ugiye gushaka twe ntabwo dusuzumira amafaranga ngayo kugura iyo modoka yawe ugiye gushaka ubushobozi bw'ibihumbi 20 numara kububona urakuramo izo nkweto wambaye nurangiza ubushyire muri rino hembe iri kubona urangiza urirambike hano uvuga ati babyeyi nje kugira ngo mumfashe
muri modokari yanjye. Ubwo bushobozi bw'ibihumbi 20 wabuzanye urabufite? ndebe ko hari ayo naba nitwaje mu gikapu. nari nyabonye. batware bakuru, ndashaka ko mungarurira imodoka yanjye nkabasha kuyibona. Hanyuma rero ambura izo nkweto zawe. Hari ikintu wambaye nk'impeta cyangwa cy'icyuma ku kuboko? ntacyo usibye udukomo twonyine. Hanyuma rero twe muze turashaka kugira ngo tugaragaze umuntu watwaye iriya modokari. Tugiye gutuma iriya nzoka imwe iriya ntoya, kubera ko n'ubundi hariyo y'abajura, usibye abarozi nibo bazi iriya nini. Ndagira ngo uzane iriya mbehe. Tugiye gushikira uyu muntu, tumenye umuntu aho uyu muntu utwaye imodoka aherereye. tugiye kugufasha muko mura, tugiye kugushikira, tugiye kugufasha. Ukoresha ihembe iyo ugiye gushikiraho, ushira ihembe, mushike bashike umusambo, turebe ko turi buze kumufata. Tugiye kohereza ya nzoka ntoya, niyo iri buze kugira ute. Urabanza uhuhemo uyu muti, uhuhemo nka 3 kugira ngo tubone uko tumushikira neza. Kumva? Yego. Urakoresha akakantuza ramwirambere. Bya binini kwigisha, ariko ujye ubikurikirana neza. Uzagira ibyo wibagirwa, dore ndi gukura kuva mu nzira. Ibyo nakwigisha byose ujye ugenda ubikora. Nzabigusigira, dore singireba. Dore ndashaje. Jugunya mu iyo mbehe. Iryo hembe ubanze wikoze mwako gati ugiye gukoresha ushika, kugira ngo ira nzoka yacu igende neza, uri umusambo neza. Urabyumva neza? Yego ndabyumva rwose. Umuyasize twaducensheri urahuhamo naho 3. Huhamo ibintu uravuga, ibintu uri buvuge, ubwo nawe urabizi, narabigusobanuriye. Iriya nzoka kugira rero ngo igende neza, urayihereza kwirigi igenda iritamiye. Yego. Iritamire kugira ngo ikore urugendo rwiza. Ishira aho ngaho. Ushaka batangira gushika. Shika. Kobwa, uri muranyumva neza? Gufasha umusambo ryo mujura amushike neza, kugira ngo bavuze ko yitwa Jean Claude nde? Tamisire. Turashaka kugira ngo iyo modoka y'abandi watwaye aho uri hose naho muri niyo modoka uhita ugaragarira aha ngaha tubone n'ahantu uherereye. Turakubwira igihembo ugomba gutanga. Ugiye kugenda ahantu kugura imodoka, ukubona ririya garage niryo bayishizemo, hari uri kureba muri ririya garage. Kaniyo dore ngiyo. Imodoka shiri ngiyi uri kuyibona? Iyi modoka yanjye dore ngiyo. Ubwo rero tugiye gutuma inzoka yacu, ugiye guhaguruka ugende ku garage. Iryo garage turaguhumuriye, inzu uragenda ukuyobora, aho urahita ugera ku iryo garage urahita uhasanga umuntu uri kwigaragura wambaye inzoka. Iriya modoka ni iyawe. Umusaza naguhereze. Vuga ngo jya tambura. Tambuza ubutambuzi bugenzi bwa mukasa
tugereyo amahoro. sawa wowe ibyo ugiye kugenda ibyo ugiye kugenderaho urabyumva neza. Aka ngaka shiro gatatu gashyira mu ishakoshi ugiye kugenda n'umuherekeza wacu inzoka urayisanga yamwizinzeho. Yego murakoze. Turakubwira tubaho uri muti ugira ute dufasha kugira ngo uriya mujura wacu agaragara kandi tumukoze isoni. Urabyumva neza? Murakoze. Uragenda tuvugana kuri telefone turaguhamagara. So abantu turi kumwe tugiye kujyana n'uyu mudamu agende muri make ni ukuvuga ngo iyi nkuru irangire turebye ese ni gute biri buze kugenda. Ni Junior ni Five Guys turahabaye. Inzoka yacu tugiye kohereza inzoka yacu murajya kuhagera. Uranyumva neza mukobwa? Tugiye kohereza inzoka yacu urajya kuhagera. Iyo nzoka ubwo tugiye kuyohereza turagira ngo ari bwo mubona tugiye kuyohereza twebe dukoresha urushiko rw'amahembe n'inzoka ariko nk'umujura wibye nako kanya tugiye kumwoherereza inzoka. Genda ugaragaza uwo mujura rwose Cobra. Mu masaha y'ijoro nibwo ngira ngo iyi video twatangiye ari ku manywa ariko nibwo tugeze muri ya garage uyu mudamu avuga ko imodoka ye muganga yamubwiye ko imodoka ye irimo mugabo batubwiraga ngo bohereje ngo umuvandimwe ngo uza ngo kubikurikirana murabona ko ni umuntu w'umugabo rwose wambaye inzoka mu ijosi. Mu by'ukuri gukamera bino bintu ni nko kwiyahura. Wa mudamu twavugaga nguyu hano yamaze kuhagera. Mada wabonye shoferi? Mva namubonye pe dore shoferi n'uyu niwe wampemukiye. Hariya yitwa nde? Yitwa Rutamisiye Jean Claude. Uyu mugabo ko ndeba afite igikoresho hariya mu ijosi giteye ubwoba ngira ngo mwabantu mwe mumbabarege sindi bumuvugisha rwose abantu mudukurikiye mumbabarire sindi buze kumutunga mikoro nawe ari uri ngiye waba wiyahuye. Murabona ko abantu bahuruye mu garage na masaha ya nijoro. Imodoka y'uyu mudamu muyirebe neza ngiyi hano bari batangiye kuyihindurira plaque irapfutse, amatara bapfutse, ibintu byose birapfutse. Abantu bahuruye kugira ngo barebe iki gikorwa kiri kubera hano. Murebe iri kwitabwaho imodoka y'uyu mugore. Nyuma yo kubona imodoka yawe uri kwiyumva gute? Ngiye negereje nyine ngo avuge ambwira impamvu yabikoze. Ngiye kubamuvugisha je simuvugisha reka nta kibazo ndavugana nawe ariko ambwira impamvu yampemukiye, impamvu yari yantwariye imodoka kandi twari twagiranye amasezerano yo kagiye kumbera umukozi akampemukira bigeza nkaba ndinze guca muri ubu buryo kugira ngo mbashe kubona imodoka yanjye. Umuntu aratugurishije aratubwira ngo ni mwijyane w'umuganga tuza twenyine. Urabona ko mu by'ukuri ibyo niyo mpamvu navuze ngo mikoro yanjye sinyegereza kuri uyu mugabo kubera ko yambaye inzoka mu ijosi. Aravuga ati ni mugende. Uyu mugore ngaramuvugisha kuri telefone rwose imodoka yibereke di imodoka dore ngiyi rwose bari barimo baradekora bayihindura ibintu byose mugaragaza ubundi imodoka cyangwa ikinyabiziga bundi kirangwa na mote na plaque. Murebe neza plaque rwose bari bamaze kuyikubitaho bahinduye ibintu byose ariko ndaza gufata n'umwanya wenda mvugishe umuntu uri kuyitaho agira ibyo atubwira se byagenze bite. Murano ko abaturage bose bahuruye hano baruzuye ngira ngo wahamagara wa muvandimwe njewe kuko ndashaka kuva hano ngira n'intama abantu muba mwumva mwatwara utuntu tw'abandi mwarahagurukiwe rwose mwarahagurukiwe yitabye
hanze ariko negisiyo ntabwo ari kuri nari ndimo mbwira abantu nti bantu mugira gutya mukajya kufata wenda ibintu bitari ibyanyu rwose mwokabyara mwe iyo ibintu nk'ibi byakubayeho uyu mugabo murebe neza inzoka irimo iramutemberaho uko yishakiye rwose pe irimo iramutemberaho ngo ntabwo iri bumurekure ngo mpaka imodoka isubiye kwa nyirayo. Mwabantu mwe mwihangane mujye murya utugabuye. Mu by'ukuri ibaze ufite umugore n'abana ubundi ukagaragara ahantu nk'aha inzoka yaje muri buno buryo ariyo ikwifitiye ku giti cyayo, wakumva umeze ute? Reka tubivuge nk'abantu, waba uri umunyarwanda, waba uri umurundi, waba uri uwahe, ariko mbwira ukuntu waba wiyumva. So rero dutange message ivuga ngo iyeranje ujya urya kagabuye. So uyu mugore yari yabitubwiye kare ku manywa y'ihangu, kuko ahantu turi tuhageze bitinze haciyemo igihe kitari gitoya kuko byamaze kuba nijoro. Urumva twakoze urugendo rurerure, imodoka y'uyu mudamu ikwitabwaho muri kubireba. Turashaka kugira ngo tumenye ibintu biraza gukemuka gute, biragenda bite muri makeya. Halo? Muga ko nahageze none ko wa mugabo namubonye. Wa mugabo wamubonye? Ni namubonye. Yego. Ibindi amafaranga aza kubishyura kuri telefone ye nari nakubwiye, hanyuma ibindi ukurikirane wabwite yanga kugufasha ko ubwumvikane bw'ibyo yatakaje. Yego. Turahita tumuha igihano cyo kumugira umusazi noneho upfa hano n'ibindi bintu by'ubusazi. Yego. Ntamutere utwo twatsi naguhaye. Sawa urakoze. Umwanzuro murafata urambye. Sawa urakoze. Sawa. Wamujura we, wamujura we. umunsi wose yiriwe ahangaha, ariko nyine inzoka yo yari namuriho tu. Natwe twagize ubwo twashatse kwirukanka cyane fresh. Ikibazo rero ubu ngubu ko bari buze kuvuga abantu wenda badukurikiye bati uyu nguyu uri kuyimukorera gutya yihindagura gutya nawe abifitemo uruhare, wowe ufitemo uruhare bino bintu. Okay, nje nta ruhare mbifitemo kuko aba ari akazi kacu nyine. Umuntu abakora bisanzwe tu. Okay, abantu mudukurikiye hano kuri 5 icyo tugiye gukora ni ukureba ese bino bintu biraherera he. Umuvandimwe aravuga ati nge ntibinde wabampaye ikiraka. Murabona iyi modoka niyo y'uyu mudamu arimo avuga ati ngewe ntabwo nabura imodoka yanjye kandi hari abantu bagomba kumfasha. Abantu ruzuye mu igaraje muri kubireba, babereke neza, kamera za 5 zirahari, babereke igaraje ryabaye igaraje. Umuvandimwe aravuga ati ngewe nahawe ikiraka ntacyo bari buze kundenganyaho. Icyo tugiye gukora turabakurikiranira iyi nkuru mpaka tumenye ngo ese imodoka yasubizwa nyirayo cyangwa se biragenda bite. Okay, ibyishimo ni byose kuri uyu mudamu avuga ati nyuma ko imodoka yanjye ngomba kubyenjoyinga. Uri kwiyumva ute rero? Umva ndishimye cyane pe. Ndishimye cyane kuba mbonye imodoka yanjye. Yego. Uyu mwaka ngiye kuwutangira neza. Yego. Ntabwo ari ibintu bisanzwe ubundi mu buzima busanzwe kwiba imodoka pe, uretse ko wenda wowe uvuga uti nari nayihaye umuntu agira gutya aranjijisha. Uri kumva umeze utu? Ndumva nishimye, mfite ibyishimo, ndi kumva ariko nta muntu nzongera kwizera. Ntago bazongera kumpemukira ngo bikunde. Ugiye kujye uyitwarira? Ubu ngiye kuzajya nyitwarira. Nyuma rero yo kuvugana n'umuvandimwe, ariko uriya muvandimwe bagize gutya bakambika iriya nyamaswa, reka bari ko mbyita, abantu wenda bamucishijemo ijisho, niba afite umuryango cyangwa afite iki, babibonye. Inama wagira wenda abanyarwanda cyangwa se abantu bose baba bumva bafata ututari utwabo?
inama nabagira rero ni ukuzajya bakoresha ukuri kuko ubu hari abantu baje bo kudufasha bafite ubuhanga bazajya babatamaza ibyo bakora ibyo baba bakoze bashaka kuduhemukira bakabatamaza nese buriya ntiyasebye buriya yasebeye mu bantu ngayibaze n'undi babimukoreye kuriya n'undi bakabikora kuriya kiba ari igisebo baba bari guharabika bagenzi babo njye inama nabagira ni ukutabyongera abantu bajye bagerageza baba bizerwa muri make nta muntu ugomba kurarikira ibitari ibye we ni ubyita nawe ntukararikire ibitari ibyawe kubwo kora cyane ugere ku byawe tumera nkaho wenda tugana ku musozi kugira ngo nivire hano ni amasaha y'ijoro ubwo uriya muvandimwe wagize gutya gukorera ibi bintu ni gute wamubwira iki namubwira nyine akagenda agakora agakura amaboko mu mufuka nimba ashaka gukora akagura iyo modoka cyangwa agakora ibindi bintu by'izindi bizinesi ariko atagiye mu guhemuka nese harazi ko azacika uriya muganga hari abantu bo kudufasha bahari uriya muganga arahari yabikoze aramutamaje arafashwe n'undi azajya guhemukira gutya azafatwa n'undi gutyo ubundi bisambo ntabwo byagakwiye kuba bihari tugere kuri muganga ubwo muganga uramushimira uterera ndamushimira cyane ahubwo kamuhamagare muvugishe mushimire mubwire ko n'imodoka nayibonye nta kibazo mpita ntanga ka message igihe ari guhamagara abantu mwe wenda muba muvuga muti jewe ndarya ntakoze mwoka byaramwe nyine muhigahige byarakomeye niyo mpamvu Junior mba ndaye imihanda no kubera ko mbangira ngo mbashe kubona ibirayi byakibwa niko njye numva mubivuga biba byiza rwose iyo wakoze ukarya utwo wakoreye nibyo byiza cyane uko byabimeze kose nubwo warya duke ariko twawe ku giti cyawe sibyo byiza ntabwo ari itaba agiye kwitaba akwari igikorwa umuntu agukorera ukaba utazacibagirwa mu buzima alo muga imodoka yanjye nayibonye urakoze cyane pe imodoka yawe wamaze kuyibona imodoka namaze kuyibona wa mugabo namufashe ubwo rero ukuntu bimeze yego amafaranga bari waciwe yego wagombaga kuba watanga imodoka yawe uyibonye nawe wari watanze urayazi yego turagira ngo ayo mafaranga twewe uraza kuyaduha mu buryo bwo twavuganye urakoresha telefone cyangwa uze kutureba ku kazi n'ubundi byose urabyemerewe nta kibazo muga uranyumva neza kuko twewe yego dore nibyo ndari nagusobanuriye yuko uvuga ngo abantu ujyanye ngo wagiye ahantu biranga ariko tuwe hano iwacu n'ibyanga waba uri muri Amerika waba uri muri Kenya waba uri muri Tanzania waba uri muri Sudani waba uri ahantu hose waba urimo yego uranyumva neza ndakumva tuwe niyo duhamagaye niyo waba udahari niyo udahari nuko wari wanze kubyizera ariko turagufasha tube tudatumye n'amahembe cyangwa n'iriya nzu kubonye twatumye na ziriya zindi wabonaga twari tugomba kuzituma ariko twanze gutera abantu bari bari aho ngaho ubwoba dukoresha iriya imwe kandi babonye ko ibyawe bigize gute bitunganye yego ubwo rero ari bagenzi bawe yaba ufite ikibazo cy'ibyiswe ntugatinye rwose kuduhuza nawe cyangwa umuntu ufite ikibazo yaba urubyaro yaba iki dukora tuvura ibintu byinshi bigiye bitandukanye byiganjemo kugaragaza abayobozi ibintu byose umuntu wagize nabi turamugaragaza ahubwo na wa mukuru wawe wavuze rwose nawe ufite ikibazo cyo kutabyara nawe umuzane rwose nta kibazo muga murakoze pe nzajya ndabakurangira ntaribi wandike ukoresha 0788 yego 8 yego 6 yego 40 yego 45 yego urakoze sawa ubwo ndagutegereje ubwo ubundi niba byamaze gutungana sawa rwose mukomeze kugira ukuyangana sawa murakoze amafaranga nzayizanira ejo nzahagera muganje no kugushimira urakoze cyane pe sawa urakoze nawe yego amafaranga gushinga gufasha abantu ntabwo twamusobanurira
yego wa mugabo we nubwo twavuye aho ngaho reka nongere nsuhuze muri aho muraho neza muri aho nanone ni amahoro ibyo mwatwoherejemo n'uyu kuvugana n'inde ni Junior uriya wari uri mu rugo wa munyamakuru umunyamakuru waje hano yego ibintu mubigenje mute buriya koko we ni ukuvuga ngo dufite imbaraga nakubwiye ko haba umurozi haba uwaroze ndabona usanga umuntu apfuye bitunguranye njyewe ukampamagara ukambwira agashaka umuntu wanyangirije umwana yego muzana aho ngaho mu santere nk'uko yagaragaye akaza yambaye inzoka abantu bakamubonera ku karorero abo ari bo bose yaba uwaroze yaba uwibyo gutyo byagaragaye yaba n'umuntu n'abakobwa bano bazinze n'abagabo nabo rwose ndabazingura bagashaka bakabona iki urubyaro n'abagabo yego reka mbere yuko ngira inama wenda abagizi ba nabi ariko banza uvuge umuntu yakubona ate rero ni kuri telefone uravuga cyane kugira ngo abantu bakumve ni ukuvuga ngo yego ntabwo turi kukumva neza pe ndimo ndakubwira ni 0788 nimero yacu yego niba wanyumva ubu ngubu ndi kukumva ubu nimero yacu ni 88 gatandatu mirongo ine kadusubiremo 88 0788 6 mirongo ine na gatanu sorry iyo umuntu aguhamagaye agasanga ntabwo ndi kukumva neza urimo uranyumva yego komeza dukoresha na Tigo 072 yego 50 yego 6 iminani ibiri 072 yego 50 6 00 ubwo niyo umbuze gute abana ko ari kunkora mu mufuka ye ko muri kunkora mu mufuka so reka shimira cyane turi kumwe izi nimero uyu mugabo avuze urazisanga ku kiganiro fresh ubundi umuhamagare baze bakugera ahantu uri ubafashe turashimye cyane ko turi kumwe mada urayamara kurama amafaranga y'ukuntu ngorobereje hano rwose uwo mukupe bundi wishyure shime cyane ko turi kumwe ni fresh cyane iyo ibintu wapanze rwose ukagira gutya ukabona biciyemo biba byiza cyane abagabo reka mve hano batankora mu mufuka bakansaka rwose harimo bamwe numva barimo bankorakoraho ndabashimiye cyane mada nizere kuri buze kumvugisha ariko murakoze cyane murakoze cyane birakunze yego ukeneye uyu mugabo ukoze kino gikorwa cyo kugarura iyi modoka yakogira hirya gutyo bereke di kinyabiziga buriya urahamagara kuri zino nimero nyine narimvuze we yivugiye haruguru ni nimero 2 ni Tigo ndetse na MTN ndabashimiye cyane twa Junior sinjya muri migozi mpambira love you so much.